Hello bantu banje mumeze mute, this is Moses again. Mwihangane n'abatindiye nari narwaye amagripe n'ama angine, murumva ko n'ubakindimo. Mwihangane pe, niyo mpamvu nabahaye indi video nshya cy'ukuntu akoresha HA Tunnel Plus. Ubundi indi tutorial ubu tuvugana tariki 29 z'ukwa gatandatu. Nibwo buryo buri gukora pe kandi bukora neza. Yes, noneho ubu ngiye kwereka uburyo murakoresha kwakomeza kwikoreshereza HA Tunnel Plus yawe. Ubwo no ukuza hano nashize surinya kwa kantu k'icyatsi, urakandaho, ndaza ko urakandaho, uraza kujya kuri import configuration. Hano kuri import configuration niho urakanda, then nuhakanda urabona biraza kujyana hehe, kujyana muri file yawe. Then ubwo ndaza kushyira hasi mu kiganiro, ndaza kwashyira nuza link iyi hati iri gukora cyo cyangwa se ni HA8 ni iyi ndabahereza, niyo muraza gushyiramo, muri import baza kuyishyiramo, ndaza kuyibahereza, then password yongeye kuyibereka. Ubu tuvugana nibwo ngiye kuyishyiramo, muyirebe password yayo uko wagira, niyo iraza gufasha kugira ngo mushyiremo muri configuration, then mukore start itangire bikunde. Yes, none murabona mise nkana ko ubwo ngiye kwimportinga ubwo ngiye kubikora. Ubu tuvugana noneho kwimportinga nimbikora bahita biduhereza iki, mwihangane kano kantu kajemo gatoya bavanemo. Yes, tukomeze. Ubwo rero ni importinga, ubwo nibwo bahita iyo wa import zahita ngo import success. Yes, password noneho ni iyi ngiyi, murebe neza. Password ni konde boy bifatanye. Ubwo sasa rero suye inyuma ho gato yambereke password, ngiye kumura turabanza tujye hano, turaza tujye kuri kano kantu duhindure, dushyire kuri confi hano kuri import configuration, imported configuration cyangwa se hasi kazema kwereke H8 file. Ubwo tuyukanda hano, murebe mwitonze, ngo niyo tuyukanda kugira ngo twiportinge kaka configuration ya H8 nuza. Then urahita uzana ukande hano, nibwo barasubiragamo, murakanda ngaho, then ushyira kuri imported configuration. Then nibwo uhita wongera ugakanda tuno nababwiye, nakubwiye, ukajya kuri import configuration kugira ngo importinge kaka file naguhaye, ndaza ugashyira hasi mu kiganiro. Then urakanda ujye kuri import configuration, nibwo urahita uza muri file zawe uko uraba wagasavinze. Ushobora wenda kukohereza umuntu akongera kuforwardingira kuri WhatsApp, ukaza kujya muri documents za WhatsApp. Urajyaho ikibazo ndagiye gusaba adresse zanjye hasi, maze kumbariza ibibazo. None ahita ukanda kuri aka hati nababwiye. None uyikanda ubwo, then baza kugakandaho. Password ni iyi, niyo ngiye kubereka. Mwihangane akantu kajemo kaba katurogoye, ariko dukomeze process zacu. Ni hay password rero twandikamo konde boy, uhita ukora okay. Ariko ihita bise bivuga ngo import success. Ubwo ni ngiyi iri muri description, ni iyi ngiyi ni file tugiye koresha, ni muri description. Uhita ukora then start. Murabona ko ngewe nafite amasaha nayongeye. Ubwo ku muntu ugiye kwikoresha bwa mbere, ndiye kumusobanura hano. Ubwo iyo ngiye mfite amasaha 17, ubwo hangaha iyo bibaye nuza itaguhereza ngo watch video, ubwo kugira ngo gwa amasaha, then ukadinga time ukongera igihe. Ubwo ni ku muntu ugiye kwikoresha bwa mbere, ujya kuri add time kugira ngo ugire amasaha utarenze 28, ariko ubwo havuyeho isaha 2 wongera kongera isaha 2 zikamukwirana, cyangwa se uzishize kongera ukazongeza zikamasaha 24. Baso ni ikindi ifite amasaha menshi, nibwo internet yihuta kurusha ufite isaha imwe, kurusha ufite iminota ingahe. Niyo mpamvu ujye mwongeza amasaha abe 24 byibuza, at least abe 28. Then ubwo add time time kwereka umuntu ukuntu waguye, ariko ndeka suye inyuma sasa. Noneho ubwo
ndakeka uburyo mubonye mugiye gukoresha HA Tunnel Plus. Then ngiye kubashyira hasi link mu kiganiro muri description, maza kuyireba iyi link yiyi hat file kugira ngo muconnecte password mwabonye iri konde boy ya nakagaruka kuri Modiambo TV. Narabasezeranyije uko bazajya bafunga iyi HA Tunnel Plus bazana tutorial nshyashya y'ukuntu twayikoresha. Yes, kandi nibagirwe gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure ahashoboka, kandi like na comment share mumbabarire kabisa pe, munkubitira ama like menshi buri muntu wese ubonye video before yuko wumva iki kiganiro ihita gukora ka like, kora like kabisa. Ubu nanjye ngiye ndaza kubakora ikindi kiganiro y'ukuntu wakikorera hat file yawe ku giti cyawe, ugashyiramo password ushaka, cyangwa se nushyiraho password ko password ninjye wishyireho kuko ninjye bishakaga ya. Ndaza kwereka noneho deni ikiza cyo gukora subscribe no kuba subscribe iki kiganiro ningishyiraho right ukibona direct ahita guhereza notification ikubwira ngo kanaka Modiambo TV ya produce video nshyashya, ukahita ubibona then ukahita uri ikiganiro cyikiza cyo gukora subscribe. Kuko ukora subscribe ukahita ukana kuri kakantu kakazogera kugira ngo ujye nkurikira kuri notification or notification ujye gukurikira ibintu byanjye byose nzaba uploadinga. Kandi nabwiye ko ngiye kuzamukora ibiganiro byinshi bifitiye abantu akamaro, bikungura ubundi bumenyi. Ngiye gukora vuba ndakora ikiganiro cy'ukuntu wakongera aba followers kuri Instagram, y'ukuntu hari abantu bambwiye ngo nzabakorera ukuntu bafungura email n'ukuntu bafungura YouTube channel. Mbese ibyo byose nibyo ngiye kwakora ku bwanyu pe. Ewana murakaza neza abantu bashya kuri ino channel yacu Modiambo TV, mumbabarire pe dukore ka subscribe, like nyinshi, comment niyo izaba ari nkeya, like nyinshi, comment and share. Comment ubwo ushaka arambwira ese niki mukeneye kongeramo ku channel yacu, ese igitekerezo cyabo kiri ingenzi kirakenewe, mbese ibibazo wambaza ewana ibintu byose ni free nta kibazo rwose. Okay, murakoze, turi kumwe. Ubwo ndaza kwereka indi video y'ukuntu wakora hat file. Sawa, murakoze, ndabakunda cyane. Ni Modiambo TV, iyi ni Moses pe, wakunda cyane, murabeho.